Umwana njyewe mare iyo uza ukamuha amafaranga se ukambwira ati: "Ujye kumugurira." None se ubu wowe ko Chéri, nanjye turamba ndukeneye. Okay. Okay, ko mbere hose se wabinzaniraga? Ariko si ubu kuba nciye ku mwenda nkawugurira umwana, please, ni ikosa? Iyo ugura ibiri se, iyo ugura ibiri. Ariko ubutanzabura ibiri. Uzabireke. Oya, oya, oya. Reka akazuba aza guhobere, wenda byamukwiriye. Ngeze amahirwe byakwanga kumukwira. Ariko uzi ko kera bajyaga babivuga, umuntu akagira ngo ni ukubeshya. Umugore arinda asaza agifuha. Tumara imyaka cumi n'ingahe, uracyatekereza kuko kuba ntakuzanira akantu hakazana umwana ko ari ikibazo? Ese reka tureke itikuda. Ndeba hano, ndeba hano, reka tureke Nta itiku. mwanya mfite. Nzagira umwanya wo kukureba. Oya, ngewe nkuzana impano inshuro zingahe, wowe ko nta n'isengero urangurira? Eh? Aha. Kamwihorere. Oya, uvuga ngo reka unyihorere. Nkugure se mfite ayahe mafaranga? Wari wampa amafaranga ukambwira ati: "Akira, akira." Nari naguha amafaranga se? Ntabwo uva hano umbwira ngo hari ibyo wagize, ibyo byagenze gute? Cyakora, yewe, akwambitse neza cyane. Ewa, ndabona umurangaje ibituza wese. Ariko se? Ndabona aberewe da. Cyakora ariko urashaka kumwereka abagabo ko mbona wamurangaje wese. Ngaha amaguru ngaha. Iyo umuzana ikigeze hariya kimwambitse Ese ikanzu agatuza itwaye byari gutwara iki? Umugongo n'igituza n'iki byose birarangaye. Uramwereka ndetse buriya ushaka kwereka nyine iby'iyo niko, eh? Hari amasaka, dore ubunyobwa ngubwo. Kazu. Jya kwikorera tide, mama wamureke igendere. Turakoze. Yego mama. Ah, ah.